Isombe ifunguro riryoshye, ifunguro rikunzwe mu Rwanda ndetse no mu bihugu bituranye n'u Rwanda isombe barayiteka. Ariko ntibizagutungura ubajije abantu b'ibihugu bitandukanye bakakubwira ko isombe ari umwihariko w'amafunguro yo mu Rwanda. Isombe rero ku butayizi ni ifunguro riva mu bibabi by'imyumbati cyangwa se ku biti n'ubundi byitwa isombe bikiri bito nyuma bigasekurwa neza. Yibanda kuri amababi atoshye cyangwa se akiri mashya. Aha rero hari abahitamo kuyisekura n'ibirungo ikenera byose. Hari rero n'abakenera kongeramo amamesa, igitunguru, ifu y'ubunyobwa cyangwa se bihwagari. Mu birebana no gushyiramo inyanya byo usanga benshi batavugaho rumwe, aravuga ko isombe irimo inyanya ipfa vuba kandi igakururuka. Gusa uyu munsi ntago ari cyo tugiye kugarukaho kuko mu kuyiteka nabyo tuzabigarukaho mu kiganiro cyo guteka. Uyu munsi mu kiganiro cy'ubuzima tugiye kurebera hamwe ibyitonderwa ku isombe, kuko isombe ushobora kuyiteka nabi ikaba yakuviramo urupfu. Isombe rero usanga umurwayi ukirutse imwondora, usanga kandi umubyeyi ubarutse bayimuha kugira ngo abashe kubona amashereka vuba, ndetse isombe ihabwa wa muntu ufite ikibazo cy'amaraso make kugira ngo agarure amaraso. Ndetse isombe n'ifunguro ry'ingenzi mu mafunguro tugira. Ese koko isombe wavuga ko ari ifunguro ry'ingenzi cyane? Nibyo koko. Ni rimwe mu mafunguro afitiye umubiri wacu akamaro kandi akawurinda ndetse akawuvura zimwe mu ndwara zitandukanye. Ni mu gihe kuko isombe ibonekamo intungamubiri zinyuranye, twavuga nka vitamine A, vitamine B zinyuranye, vitamine C, imyunyungugu ndetse na za proteyine. Reka uyu munsi turebere hamwe akamaro k'isombe ku buzima. Mu gusoza turareba icyitonderwa mu guteka isombe, hanyuma mu kiganiro cy'ubutaha cy'ubuzima tuzareba uburyo twateka isombe mu buryo wayiteka byihuse kandi ikaryoha. Icya mbere, menya ko isombe ituma umubiri ukora neza. Mu isombe, nk'uko abahanga mu buzima babitangaza, habonekamo vitamine B zinyuranye, twavuga nka vitamine B9, vitamine B5, B1, BD n'izindi. Zose zikaba vitamine zizwiho gufasha mu mikorere y'umubiri, aho zituma hakorwa imisemburo ituma umubiri ukora neza. Icya kabiri ni uko isombe ari isoko y'ingufu. Za proteine zinyuranye dusanga mu isombe ndetse na za amino acid bifatanyiriza hamwe mu kongerera ingufu umubiri. Zikabikora rero zihindura ibinyasukari birimo bigahinduka ingufu umubiri ukenera. Bityo umubiri ukagira ingufu bitewe n'isombe. Wari uzi ko isombe ivura impiswi? Mu kuvura impiswi ntabwo bakoresha isombe itetse ku buryo busanzwe, ahubwo bayitegura nk'umuti. Icyo usabwa ni ugucanira nka litiro y'amazi, noneho ugasekura ibibabi by'isombe nk'icumi ukabinoza neza, ukabishyira muri ya mazi yamaze kubira, ukahita ubibika ijoro ryose wabikuye ariko ku muriro. Mu gitondo menina, noneho ukanywaho karahure, ibisigaye ukabibika cyangwa se ukabimena. Ushobora kubibika nk'iminsi itarenze itatu ukajya unywa karahure mu gitondo na nimugoroba. Isombe kandi irwanya umuriro. Mu kuvura umuriro, noneho ucanira garama 400 z'ibibabi by'isombe muri litiro imwe y'amazi. Ubicanira udapfundikiye, ugacanira kugeza ubonye amazi asigaye ageze muri kimwe cya kabiri cyo washyizemo. Nyuma rero uraminina, ubundi byamara guhora, ukanywa karahure gato inshuro ebyiri cyangwa eshatu, umuriro uba wagiye. Isombe si ibyo gusa kuko irwanya indwara zifata mu ngingo. Indwara zifata mu ngingo twavuga nka rubagimpande, gute n'izindi ndwara zinyuranye zitera kubyimbirwa no kubabara mu ngingo. Impamvu ni uko isombe ikungahaye kuri manyesiyumu, manyesiyumu ikaba igira akamaro mu kuvura izi ndwara. Iyo usabwa rero ahangaha ni ukuvanga nka garama 150 by'ibibabi by'isombe mu cyayi cyayo uringaniye akunyu gake na garama 15 za tangawize, ukabicanira muri litiro y'amazi, ntupfundikire kugeza hasigayemo amazi yangana na kimwe cya kabiri cya litiro. Mu gitondo ukajya unywaho akarahure gato hehe no kongera gutaka. Isombe ivura amaso mu gihe atareba neza. Nk'uko kandi namaze kubikubwira, mu isombe habonekamo vitamine A.
Vitamine A izwiho kuba ingenzi mu gutuma tubasha kureba neza cyane mu gihe bwije ku mugoroba. Uretse rero kurya isombe, ushobora no kuyicanira ugakamura ukajya unywa amazi yayo buri munsi. Gusa hano ariko ntiwabura kuvuga ko imyumbati yatewe mu butaka burimo ikinyabutabire kitwa cyanogene ishobora gutera ibibazo byo kureba ibikezi. Niyo mpamvu mu kurya imyumbati cyangwa se mu gusoroma iyo sombe ku myumbati usabwa kuyiteka igashya neza kugira ngo iki kinyabutabire gishiremo. Isombe kandi irwanya inzoka. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko isombe ifasha umubiri gusohora utuyoka tuba turimo. Kuyirya kenshi uretse kukurinda kurya binatuma izari zirimo kororoka zisohoka. Kurya isombe kandi byongera apeti. Kuba ifunguro rikundwa na benshi binafasha mu kugarura apeti iyo wari wagize wenda ikizibakanwa cyangwa utari kuryoherwa. Ushobora gufata isombe ukayiteka bisanzwe cyangwa se ugakamura amazi nyuma yo kuyiteka noneho ukayavangamo tangawizi ukajya ubinywa mu gitondo kibyuka. Isombe ni nziza ku bagore batwite. Abagore batwite bakenera vitamine BNF cyangwa se folate ndetse na vitamine C. Izi ni vitamine zizweho kurinda cyangwa se zifasha mu gihinda ikiri ntoya. Zikaba rero ziboneka mu isombe. Ni byiza kuyiha umudamu cyangwa se umugore utwite cyane cyane muri cya gihembwe cya mbere. Uretse ko no mu gihe cyose umudamu utwite isombe ni nziza cyane bitewe na vitamine zirimo. Kurya isombe kandi birwanya bwaki. Bwaki ni imwe mu ndwara ziterwa n'imirire mibi. Mu isombe habamo proteine izwi nka lisine ikaba nziza mu guhangana n'iki kibazo. Rero mu gihe hari umuntu ugaragaweho cyangwa se kugira ikibazo cy'imirire mibi, umuti wa mbere jya umuha isombe kandi buri munsi. Bibutse ariko kuyiteka neza ishye kuko idahiye yagutera ibibazo. Isombe kandi ifasha mu kongera ubudahangarwa. Impamvu nuko mu isombe nkuko twabibonye harimo vitamine BNF na vitamine C zikaba vitamine z'ingenzi mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Vitamine C uburyo ibikoramo nuko yinjira mu gatima ka mikrobe yaba virusi cyangwa se bakteri igatuma zipfa. Ndetse inafasha amagufa gukomera ndetse ikanasohora imyanda n'uburozi mu mubiri. Vitamine BNF yo ifasha mu ikorwa ry'uturemangingo fatizo bityo bigabasha mu gukora ibirwanya kwihindagura kwa DNA. Hari ibyitonderwa rero nabyo tugiye gusorezwaho mu kurya isombe cyangwa kuyiteka. Nk'uko twabibonye ibyiza by'isombe ni byinshi. Isombe kandi ibonekamo uburozi. Hari uburozi bwitwa hydrocyanic acid bukaba bushobora no kubyara urupfu. Niyo mpamvu rero usabwa kuyiteka igashya neza kandi mu guteka isombe wirinda kuyipfundikira. Ikindi kandi niba utetse isombe yiteke mu isafuriya cyangwa inkono nini ngari ubona ko iza kubiriramo kugira ngo wa mwuka utambuke bityo ni nubwo burozi bufemo. Kuko yo ubwayo nta cyanga gihagije igira ni byiza kuyivangamo ibirungo binyuranye nk'ubunyobwa, inyama se, imifupa, ikinono, indagara, ibihwagari cyangwa ibindi wabona byagufasha kumva iryoshye kurushaho. Bya birungo birimo sereri, amapuwavuro, tungurusumu, tangawizi, intoryi, ibibiringanya n'ibindi ukunda kuba washyira mu isombe. Teka isombe ishye neza kuko kuyirya idahiye neza yagutera ibibazo. Ikindi kandi irinde kuyipfundikira kuko urya mwuka bidasohotse bwa burozi bwa hydrocyanic acid buguma muri ya sombe bukaba bwakwica. Ndabashimiye bifurije kugira ubuzima buzima kandi mbabwira ngo mukande kuri subscribe umuntu utarayikora. Ibyiza byinshi turabibafitiye kuri Hot 250 TV yacu yisebe. Nitwa Isabelle Dusengimana, amahoro kuri mwese.